Abaturage bafite ibibazo bya buri munsi, bafite ibibazo byo kurya, bafite ibibazo by'amazi, bafite ibibazo by'aho bohereza abana babo mu mashuri, bafite ibibazo bya production, bafite ibibazo by'ubworozi. Ibyo ni ibibazo by'abaturage bya buri munsi, bagerageza uko bashoboye na bwa buryo na bwa bumenyi bwa bundi b'abakoloni babasanganye, nibwo bagifite. So mu gihe bagerageza kwiyorganizinga, dukwiye kubafasha kwiyorganizinga, bakishakiramo, mu gihe bari gushaka umuti kuri ibyo bibazo, n'uwo batuma kugira ngo abwire abandi baturanye, abwire leta, central administration, bayibwire ati: "Dore ikibazo cyacu." Icyo nicyo cyitwa demokarasi. Abaturage bafite ibibazo bya buri munsi, bafite ibibazo byo kurya, bafite ibibazo bya production, byo guhinga, byo korora, bafite ibibazo by'amashuri, bashaka kubikemura, barabikemura, bashaka umuntu ubahagararira, uwo batuma mu kubikemura. So ya demokarasi, guverinoma par le peuple, bariho ibyo bibazo barabikemura, barashaka no muri uko kubikemura gutuma umuntu ubafasha kubikemura, barashaka ko nabo babafasha kubikemura babazanira umuti for the people. So demokarasi ntabwo dukwiye kongera gukererwa, ntabwo dukwiye kongera kuba nk'abakoroni. Demokarasi ni uko ukwiye kumvikana. Demokarasi ikwiye gutangira none, uyu mwaka, abaturage bakihitiramo abantu babafasha gukemura ibyo bibazo. Bitabaye nk'ibyo ngibyo, natwe twaba tugiye kuba abakoroni. Nibuka aho tuvuye mu bibazo by'umwiryane, tuvuye mu itsembabwoko n'itsembatsemba. Hari ibintu bitajya muri demokarasi. Kubahiriza uburenganzira bw'umuntu uwo ari we wese, abo umuhutu, abo umutwa, abo umututsi, icyo ngicyo cyo ntabwo kiri mu itora, ntabwo kiri muri demokarasi. Uzatorwa wese icyo ngicyo agomba kucyubahiriza. Niba atacyumvise ngo acyubahirize n'umutima mwiza, ya central administration role ifite niyo kukimwumvisha. Tu kugira ngo ibintu bizahinduke, byere kuzakomeza kuba ya tradition twakomeje kugira, umutware wica agakiza, perezida akica agakiza, minisitiri akica agakiza, préfet akica agakiza, burugumesitiri akica agakiza, konseye akica agakiza, bigomba guhagarara. Cyangwa yaba atishe agakiza, bakamuha ubutegetsi, uburenganzira, yakora neza abantu bakavuga ngo Imana izo, yakora nabi akoreka rubanda rwose, ntihagire umuhagarika. Ibyo bigomba guhagarara. Iyo demokarasi igomba gukosora icyo kibazo. So uzategeka segiteri, uzategeka cellule, uzategeka nyumba kumi, agomba kugira komiti ategekana nazo zinalimitinga bwa butegetsi bwe, bikazanazamuka no ku zindi nzego. Birarambiranye kugira umutware ukora neza kuko yariko yaramutse, yaba ashaka koreka igihugu akacyoreka we cyose wenyine bamureba, kandi abantu bafite mu mutwe hazima, hakaba uburyo bwo kumukontorora, checks and balance. Niyo ni garantie, checks and balance. Nkumva banatorerwa n'igihe gitoya, nk'umwaka umwe, nk'imyaka 2, tukazareba uko bikoze, tugatera indi ntambwe kuri komine, tugatera indi ntambwe kuri perefegitura, tugatera indi ntambwe kuri parliament na perezida.